ariko ngaho ibyibaze Lydia nta uhari nawe nta guhari ukamusigira Mike kandi uzi neza ko atamukunda ubusanze umuntu umwe yamwishe wazigira bibabarira ntabwo yabikora erega n'ibindi ntabwo bikora kuko bishaka wapi ahubwo mama buriya nibaza ko ari igihe abona Mike akamubonamo mama we bigatuma nyine amugirira nabi akamukubita akamuhohotera rero rwose umumukize kuko yiga Mike ntabwo ari wahisemo ko mama w'umuti wanjye uri mukuri ejo nzazinduka nja kumufata nikwego merci nibaza ko nawe muri rwegira amahoro akamenyera ko atamubona atamuri iruhande buriya nawe biramubangamira cyane kandi mama ndamwumva uwo mugurira abahemukiye pe kuko nyine Mike nta ruhare yabigizemo mu mukize